Inge, nta kibazo, uze gutaha wumva ubishaka nyine, like musoje enjoyment yanyu. Musange kuri Ati nta kibazo. Nyine urumva nimba bari Gisenyi, ni appartement ari bumusange, arayizi, bayiziranyeho. Ati sawa, arayamuha, ajyana na wa mu DJ we, ka gasore kakaba yari inshuti nande na wa mukobwa. Uyu nguyu wawe? Abo nyine urumva nimba ari inshuti y'umugabo nyine amutwaza utuntu twinshi, nawe aba ari inshuti ye, baba baziranye nyine, urabyumva, umuntu uhorana n'umusheri wawe. Urabyumva, muba mugomba kuba muri inshuti muziranye. Umukobwa turiye show, ubwo mfashe imodoka, twahasanze n'undi mushuti we ari kuba Igisenyi. Urumva umuntu uri Igisenyi aba afite abashuti be. Nsanga hari undi mushuti we uri muri ako kabari tugiyemo ko ku mazi ari kunywa. Turavuga ati reka atujoyininge nyine, yari ari wenyine, bari banaziranye. Turavuga ati ntaribi. Sasa umukobwa arasinda. Uyu wawe, uyu mwavanye i Kigali? Urumva basinda hakiri kare. Noneho nimba umugabo yari azi ngo umukobwa arataha mu rukerera, chéri, basinda hafi saa 7 zigiye kugera. Yari azi ko umukobwa ari butahe hafi mu rukerera. Asinda saa 7 zigiye kugera, nawe undi yabaye ibyatsi. Noneho ubwo mfata imodoka, ndamubwira ati noneho dutahe. Mbaza wa mugenzi we, ndabwira ese wowe utahahe? Gisenyi sinyizi neza, ariko iyo unyoboye nta kibazo nyitwariramo. Umukobwa ababwiye uwo mubebe w'inshuti yanjye ngo ntabwo yibuka aho ataha. Turashize, ryari sérieux se? Ntabwo yahibukaga? Reka wumve, njyewe nabifashe nk'aho bityo, ndavuga nyine ubwo ni inzoga yanyweye zivanze nyinshi. Ndavuga nari kuko njye nari butware, ntabwo yari kugira ute, ntabwo nari kunywa. Ntabwo wanyoye wowe? Ntabwo nanyweye kuko nari butware. Noneho ibaze hariya amabara uba uri bukore, noneho bakagufata, polisi hariya bakurazamo. Ndavuga ati mbere ntabwo nshobora kunywa ndi butware ko ndi bubatware. Umukobwa agira ngo nabiyemeyeho ngo sinywa inzoga. Icyo gihe nari naratangiye no kunywa, narasoma no ku nzoga na rimwe. Arangije nyine abona nyine like ni ukwiyemera, ko twari twasohokeye ahantu henshi tuhahinduranya, akambwa nkuzanira iki, nkabwa njyewe nzanira amazi. Ubwo abwira wa mushuti wanjye ngo uyu mukobwa ariyemera. Uwo ni wandi w'Igisenyi? Ngo yanyweye eh? Uwo ni wandi w'Igisenyi? Wa wundi twasanze nyine w'Igisenyi, twasanze mu kabari, twavuga ngo atujoyininga ari wenyine. Urumva abwira wa mushuti wanjye ati ndiyemera, ngo oya niko ameze, uzamumenyera. Ati rwose.